bakundwa nshuti bavandimwe mukurikira ikiganiro Saveur Divine, ndabashuhuje mu izina rya Yesu. Muri aka kanya muri kumwe na Immaculée Nyiraneza, ni muri ya gahunda yo kubagezaho ubutumwa bwiza binyuze muri iki kiganiro Saveur Divine. Muri iki cyumweru rero tukaba tuzasangira ijambo ry'Imana rishingiye kuri teme y'umwuka wera. Umwuka wera niwo tuzaganiraho kuko turi kwitegura umunsi mukuru wa Pentecote. Ku batabizi, umunsi mukuru wa Pentecote twibuka ikintu gikomeye, twibuka isezerano ryasohojwe ku intumwa za Yesu. Mbere yuko azamuka asubira mu ijuru, Yesu yabasezeranije yuko atabasize nk'imfubyi. Ababwira ati nzaboherereza umufasha, ababwira yuko azaboherereza umwuka wera. Igihe cyarageze rero ku munsi wa Pentecote ngo zari ziteranye ziri Yerusalemu, aho zari zategerereje, intumwa zari zitegereje umwuka wera zasezeranijwe. Nuko uwo mwuka wera yarageze, igihe cyarageze aramanuka. Mwuka wera amaze kubageramo bahawe imbaraga zidasanzwe, bahawe imbaraga zo gukora ibitangaza, bakiza abarwayi, birukana abadayimoni, ndetse bahabwa n'imbaraga zo kwigisha, zo kuvuga izina rya Yesu bashize amanga. Haleluya. Reka rero turebe uko byagendekeye bamwe mu ntumwa. Nubwo bari bafite izo mbaraga, ntabwo ababakikije bari babyishimiye. Abanyamadini, abanyepolitike bo muri kiriya gihe ntabwo rwose bari bishimiye icyo gikorwa cy'intumwa, ndetse barabatoteje. Bageze aho babashyira mu nzu y'imbohe. Rero muri iki gice cya gatanu cy'ibyakozwe n'intumwa tubonamo ukuntu bashyizwe mu nzu y'imbohe. Ku murongo wa 19 kugeza ku wa 20 tubona ukuntu ngo marayika w'umwami Imana yaje gufungura inzu y'imbohe, bakayisohokamo mu buryo butangaje. Bamaze kuva hariya mu nzu y'imbohe mu buryo bw'igitangaza nyine cya marayika yakoze, bamaze gusohorwa mu iriya nzu y'imbohe, ngo bagiye kwigishiriza mu rusengero ahantu. Niho ahangaha rero niho abanyarukiko babasanze. Noneho turebe ikiganiro bagiranye. Ku murongo wa 27 haratubwira ngo bamaze kubashyira imbere y'abanyarukiko, umutambyi mukuru arababaza ati, ntitwabihanangirije cyane kutigisha muri rya zina? None dore mwujuje Yerusalemu ibyo mwigisha, murashaka kudushyiraho amaraso ya wa muntu? Bene data, hano dusomye yuko ababigishwa ba Yesu, izi ntumwa, ngo bari barazihanangirije cyane kutigisha mu izina rya Yesu. Muri make bari bazibujije guhamya ibyo zabonye, ariko kubera ko umwuka wera yari yarabuzuye ntabwo byabashobokeye, byarabananiye guceceka. Aleluya. Umwuka wera iyo yaje adufasha guhamya, ntidushobora guceceka, ntidushobora kwiyumanganya. Noneho ngo Petero n'izindi ntumwa, ku murongo wa 29 niho turi gusoma ngo Petero n'izindi ntumwa barabasubiza bati, ibikwiriye ni ukumvira Imana kuruta abantu. Iyo umwuka wera yakuzuye, iyo umwuka wera akurimo, birakunanira kumvira amajwi y'umwanzi akubuza kuvuga iby'Imana.
uyu murimo dukora ntabwo umwanzi aba wishimiye, oya, anyura mu buryo bwinshi kugira ngo aduce intege. Umwanzi ashobora kunyura no ku bantu bawe ba bugufi, ashobora guca ku mwana wawe cyangwa ku mugore wawe cyangwa ku mugabo wawe, akakubuza gukorera Imana, akakubuza kuvuga ubutumwa bwiza. Ariko iyo ufite umwuka wera agufasha kubikora. Umwuka wera aguha izindi mbaraga, ukirengagiza ayo majwi yose aguca intege. Yesu ndamushimira cyane kuko yabahaye isezerano yari yabasezeranije, yaboherereje uyu mwuka wera. Nk'uko ngo bavuga izina rya Yesu ngo bigera muri Yerusalemu yose. Haleluya! Icyampa natwe umwuka akaduha imbaraga zo guhamya, imbaraga zo kuvuga ubutumwa bwiza, tukava muri Charleroi tukarengana Belgique tukageza ku isi yose. Haleluya! Umwuka wera yadufashije, yaduhaye imbaraga, dushobora gukora iby'ubutware. Reka rero wowe umaze kumvira ijambo, umfashe twinginge Imana, ninginge Imana ku bwawe kugira ngo umwuka wera nawe aguhe izindi mbaraga. Uyu mwuka wera waje ku ntumwa, ndagira ngo mbabwire yuko natwe Imana iwudusezeranye, natwe Imana irawuduha, turawufite, ariko hari urundi rwego dushobora kugeraho, kuko ni isezerano ryacu, ni isezerano ry'abizera bose. Reka twinginge kugira ngo kuri iyi Pentekote tugiye kuzagira, tuzagere ku rundi rugero rw'umwuka wera, duhabwe izindi mbaraga zidasanzwe zo guhamya izina rya Yesu. Reka dusate akanya ko gusenga, twinginge Imana kugira ngo itwongerere imbaraga z'umwuka wera, dushobozwe gukora iby'ubutware. Mana Data wa twese wo mu ijuru, ndagushimiye cyane kubw'uyu mwanya, ndagushimiye kuko uri Imana ikomeye. Wera wa Isirayeli, ngushimiye iby'ubutwari wakoresheje intumwa. Intumwa ngo zamaze kuzura umwuka wera zivuga zishize amanga, ndetse ntabwo zigeze zitinya, nta nubwo zigeze zigira ubwoba bwo gushyirwa mu nzu y'imbohe. Ariko ngushimiye yuko wabanye nabo. Tubonye yuko no mu bihe bikomeye wababaye hafi, mu gihe bari mu nzu y'imbohe, marayika w'Imana aragenda afungura inzugi. Abari babarinze ntabwo basobanukiwe uko byagenze. Izo zose ni imbaraga zawe, kuko uri Imana itangaje. Rero ndagushimiye Mana, kuko uko wari uri kera n'uyu munsi ni kuri. Imbaraga z'umwuka wera uko zakoraga mu gihe cy'intumwa, n'uyu munsi ziracyakora. Ndasenze kugira ngo buri wese wumvise rino jambo, reka umwuka wawe wera amumanukireho, amwongerera imbaraga zo kugukunda, imbaraga zo gusoma ijambo, imbaraga zo guhamya Yesu, imbaraga zidasanzwe zo kuvuga yuko uri Imana, yuko nta yindi Mana iri hejuru yawe. Ni wowe Mana isumba izindi zose, ni wowe Mana itanga umwuka wera. Ndagushimiye kubw'umwuka wera watwoherereje. Yesu, uhabwe icyubahiro, ushimwe, amavi yose agupfukamire. Ni mu izina rya Yesu Kristo mbisabye, amen.